Buriya cya mudugudu cyaheze cyaje kitwiriza ngo twaje mu nama, buriya cyahezeho koko. Reba igihe twahagarariye ahangaha, izuba riratwishe. Ndanarambuye ngewe n'umudigi umeze nabi, uriya mudigi. Nanjye reka niyicarire, ariko ni cyiza ndakibura. Iriya myaka niza wambwira ko bagiye kuduha imyaka y'abantu nyine. Ibyo kuyirinda ni ukurya nyine cyangwa ukajya kuryama. Ngewe ubu ngubu nanarambiwe, ubu ngubu nahoraga ku kasantere, ariko mana, ku ishuri ho noneho se ubu sinzi ko nzasubira. Ubu noneho umuntu agiye gusibira inshuro 50 pe. 50. Uzi kwiga umwaka ukabigamo inshuro Tikizo, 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 tikizo urarenze way. Tikizo, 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 tikizo waneje meri. Tikizo twareranwe bidasaba ubuhahirane. Atsa tikizo ndabagirane. Tikizo, tikizo, tikizo way. Tikizo, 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 tikizo sha. Tikizo, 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 tikizo sha. Tikizo, tikizo twareranwe bidasaba ubuhahirane. Atsa tikizo ndabagirane. Tikizo, tikizo urarenze way. Intambwe ya mbere nateye bambwira ko ngana mu manga, isupu yabuze bukeye, kawunga turayira. Ariko mudugudu. Baturage bo mu mudugudu wa byahozeho, ni amahoro? Ni amahoro. Amahoro, muyobozi. Inzara nyine nawe urayizi, ni ya nzara pe. Nawe cyatuzindura urakizi. Nta murimo ugira, reba nk'iki. Mwumvire, bisa nkaho bigiye gutungana, bana bato. Uzi igihe twadutegereje? Muyobozi, ntawamenya uko ino minsi igomba kugenda. Urabona nta kintu muri kuduha ngo natwe tubashe twireme mu nda rega. Afite inkuru nziza sha nawe. Ni wowe se abayobozi bacu? Ariko nubwo muyobozi muvuga kuri Dutekanye. Nari namubonye ahangaha, yageze ahangaha, sinzi ahantu. Siporo muri iyi minsi iri kurwanya coronavirus. Ese inama yatangiye? Mwaramutse abaturage duhwanyije ubuyobozi. Mwaramutse neza, mwaramutse neza, muyobozi. Muyo mumbabare natinze, ariko nagiye muri siporo, muzi ko kugira ngo turwanye coronavirus. Hoya wayiguhera hejuru. Ahubwo se ko mutazemo metero, ntabwo muzi cya cyorezo. Have, have, have. Gerayo. Yewe, birakomeye. Ntego muri kwicara nta metero mwasizemo, ibyo nibyo. Birakomeye burya. Mushyiremo metero. Irahari. Hano ndabona baje. Twebwe ntabikoze, muyobozi. Ibyo ngomba gukora nabirangije rwose, mu ase zibera rw'intebe. Ndajya kuyizana. N'umutekano ushaka wakigamira kwipima. Nambi tekano akose egezeho ni umufuka. Umufuka. Ngomba gushyira akaguru ku kandi kugira ngo mwamwe. Uko mutubwiye twebwe dushyiremo metero, mwebwe ko nta ntabona mushyiramo metero? Bo, Pierre, ntabwo ariko twabyirengagije. Ni ukuvuga ngo ibi ni ibintu natwe tuzi kuba twari twicaye hano nuko dusanzwe, ariko intebe mwamaze kuzitenga. Ariko wenda ndabasaba kugira ngo mugani ya metero ijyemo, ibi ntabwo byaba ari byo abaturage bicaye kuri akwiye twicayeho. Harimo santimetero kandi ari metero. Muyobo, mwihangane mwegere hariya, mwegeze hariya. Mwihangane. Abaturage bagomba kumenya ko tubayoboye. Abaturage murakumujyana, reka dukomeze inama. None se kuki babidutangurira nyine? Ibyo ni ibintu biba. Urumva rero, murabona umuyobozi w'akarere dutegereje yahageze. Murabizi ko ngenda umutekano, turafatanyije uyu mudugudu. Twabashimira ko babashije kuza hano kuduha inama nziza kuri kiriya cyorezo cya corona virusi. None nabonye hari akantu keza batuzaniye. Ntagakise mutekano. Hari ibyo kurya nabonye biri hariya bigomba kutugeraho. Mureke dukomeze, mutuze dukomeze, ndabizi ni ibyishimo. Nkaba navuga ngo wenda umuyobozi waje hano abituzaniye ngo agejeje wenda n'ubundi butumwa duha, kuko ntabwo yaza ngo amatama masa ntasubire nk'igisigati, niyo mpamvu yabizanye. Muyobo, umwanya ni uwanyu, mwajya juru. Turabijya gute wa? Umva, ni ukubirya nku sha uretse ndakwereka. Buriya rero reka nkubwire inama nakugira, biriya biryo tugomba kubijyaho gake gake. Gake gake, ariko uzi ko Ariko mwa wasaza. baturage mwe, iyo ninda gusa mwategereje tukabona icyo umuyobozi yatuzaniye, ayo magambo mukayareka. Nahagurutse ndere. Hejuru ntabwo. Mutekano. Karame. Urutonde rw'aba bantu bawe bo mu midugudu bose uraruzi? Rurahari. Rurahari? Rurahari. Ndebe uno mwanditsi wawe mbereza ashaka. Arahari. Ndahari. Muyihura. Ndahari, Muyihura arahari rwose. Byumva byagenze bite? Byumva bihiye ninde Ndahari. Bakumvirije. Okay, sawa. Noneho wari ufite amahane menshi muri uyu mudugudu wanyu. Ufite inzara? Sawa, iraje ikemuke. Bo, nayo ngiye kubabwira rero ko twabazaniye ibiribwa abajyaneza bakusanyirize, urabizi ko tugira ubuyobozi bwiza muri iki gihugu cyacu. Bo, sasa noneho hari abantu bateranyije ibiribwa n'ibindi byavuye muri leta, nagira ngo babibashyikirize. Mwihangane uko bimeze rero. Ariko di mwamfashije tukabanza tugashimira abo Mwemuretse bagiraneza. gatoya, ndacyari kureba neza. Harimo kawunga, umuceri, amasabune n'utundi dukoresho twinshi tw'isuku, Numva ari ibyo. Numva nazana umutekano wanyu n'abahagarariye amasibo akaza akabibagezaho. Ndumva aribo bazi neza cyane. Nazane ibyo bintu nyine ubundi biza. Shaje ko ntabwo barakora cyane. Muyihura. Karame. Mugende yaramuzane biriya bintu hano. Ako si bo bari basigaye. Ntabwo ari bo bari basigaye. Nibo. Ni nabo turabaha. Sawa, murakoze cyane. Ni ukuvuga ngo hano mugende muzane biriya biri hariya. Ibi biri hano. Biriya by'abayobozi. Embo, mugende muzane biriya rero. Biriya. Ntabwo nkibyibuka. Hari urutonde mwumvishe basomye. Urwo rutonde nibwo ndi kugenderaho. Bivuga ngo abo batahamagaye barihangana nyine, ntabwo birangiye. Ntabwo birangiriye aha ngaha, ngo ubutaha namwe bazabaha. Kuko biriya bisigaye hariya muri kubona ni ibya komite nyobozi. Namwe bazaba ubutaha. Ndumva rero aba nibo bayobozi bisibo muyobozi. Mubikore kwa kundi nyine muri Abaturage mwabaduhereye amashyi, ariko mwabaduhereye aba bagira neza. Dusigaye. Ariko bagabure neza. Wenda bara nizo nkweto maze iminsi itasimesa nubwo bwanjye, ariko se ntabwo nkaguhereza. Corona virus batubwiye icyo tugomba kwibandaho ni isuku y'amaboko. Buriya tukagira iki isuku yo mu maboko. Iyi ni iy'abaturage batanu. Murayigabura muri batanu, buri wese ajyane aha gace. Ibi ni byo abagira neza batugeneye. Hoya, muravanga mubigabura. Muravanga mubi. Muri kumva? Araduha rwose. Umva wowe Kaneza. Yego. Ugomba kwegera uyu mugabo. Mushyemo metero. Turi kumwe ndamwegera. Ariko aka gasabune nawe ugafate. Oya, ya metero nimuyikurikize ariko. Metero. Nimuyikurikize. Ariko iyo ngiyo igaburemo imwishyure handi ku musarani washyize kandagira ukarabe. Akarabe. Ubanza niwo mutekano niwo. Mureke njye mbanze mbijyane no mu mudugudu bahita bango ntimubona umuyobozi. Oya, ntari. Wowe ngo ugiye kuvuga speech uhagaze. Mwakoze rero bayobozi bayoborwa bacu. Noneho impano inkunga yari yabonetse niyo. Mwihangane kuba ari uko yanganaga, ubutaha tuzabasha gukusanya akarenze kwako. Udusigayeho numva tw'abayobozi n'induru yanyu natwe iba yatumenya amatwi. Ariko se si ibyo. Ntawe uraguha ijambo sha we mbese. Banza urime, ariko banza urime. Buretse Ariko se Mayindani. utuntu waduhaye tungana kuriya? Ariko Kayihura si ubanza umutu. Arakayihungwa muri we. Yewe, banampaye agasabune gusa, nta bintu byo kurya bampaye. Izo nkweto ugende, ibiriya bintu wazanye urumva baguhaye udodeshe muri izo nkweto. Ntabwo umudugudu wambara inkweto imeze kuriya. Mu rugo rero, ubwo ibindi Tujya tuzajya hehe? tubatumireho. Tujya hehe nyine? Nicyo wadukoreye mu rugo, izuba ryaje riratwica, uduhereza utuntu tungana Ubu se gutya. nge twebwe dutwaye utungana iki? Ubu akangera urabona ka Nyine ugende ubigurishe uguremo inkweto nziza uyidodeshe n'inda imeze nk'iy'intuza iyo ndi. Muyobo, njyewe wanyihera akazi nkagutwaza. Kuri gusebya umuyobozi. Ndagusebya kuko ibintu wazanye ntabwo ari byo. Iyo akazi ngutwaza. Iyo nda iwanyu mugira simu. Reka mbafashe. Nubanza turi kuvugana, nta biracitse yabaye. Niba habonetse bikeya, ubutaha hazaboneka ibindi, kuko ahavuye bikeya haboneka n'ibyinshi. Muzabireke. Bivuga ngo rero ngewe ndi kumva wowe muyobozi, inama mwadusoza tugataha tukajya mu rugo. Nari nanasoje, numva rero ahubwo mushakire umwana ntwaze utu tuntu atugeze hariya mu rugo. Genda, genda wowe mutwaze. Ibi nibyo mujyanye, ibi nibyo mutwaye. Utwo twanjye nawe fata utwo, nta kigenda. Nanjye ntabwo abangaba banga njyewe tugabura ibi ngibi gute se? We, hano, hano iwanjye, hano iwanjye, hano iwanjye, we, hano iwanjye, hano iwanjye, hano iwanjye. Ndaramujyanye. Murekera, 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 murekera.